Kuryamana mu nzu se? Amezi abiri. Nyine tugiye kujya mu nzu turyamane. Ntabwo nubwo byari 2005. Ndi kumwe n'umuntu umeze nkawe nari. Birangire. Sibyo? Nyine urabore kunye. Kane se amezi abiri yose ndaba nihangaye. None se inzu ukwezi kumwe 45. Amezi abiri nangahe? Si 90. 90 Vese ho non bisso ho nagare ho avete Ungu ya vai uishura nago nago Aba ya ji Nini gula mwiki nini Buni njende kumareza turjami Nikuri Bushake TV Vite Kori watu nje gufungua Marini jami Nakuna nago zeme umuru Nungu gufungua tindami Vali wa inonari shifu Gawa wawe sarai? Gawa se ya jie mjito ndo walikuwa ya mge wana gara tindi. Ama franga anjia ya sisi? Ama franga sisi. Msugu ya liana ya wana walikuwa ya mge ngoraza kukurebero. Mbeno bzanyo ndavira ambi. Kande nuna oga wana tsozu gura nunanyo waha. Hameza vivyo sarashizi. Mami sengi chano kutuki hanga naliko se bosi njiemu tsozu gura gute. Kwihangana kwanyu ndakurambiye. Ese byo nakubwiye byo base barabikoze. Gira ngo nje kutatsuzugura, uransuzugurirega. Erega biraya ntabwo nabishobora nose ubwo. Nabishobora sabandi kuba bikora abantu babaye. None se ubwo ngo ngiye umugabo wange aramutse amvuwa afashe ko. Yagufata sari. Ndi umugabo udashobora kwishyura n'inzu agutunga gute. Agize kureba barangira udinkari. Bana tukiri batuye dufite amafaranga, dufite amazu turi kubakodesha. Kamarama amezi abiri mutari kunyishyura ni kubaka amazu ya byampfuye amarangi amasima areba ukuntu usigaye mugenda mumeze neza mba nashyizemo amarangi birahuri byiza byose nabazaniye nara nakubwira ukansuzugura rega ndabizi ko birushya ariko se none nge nabigenza terega nakazi ngira n'umugabo wanjye nawe ntashoboye kwishyura inzu abayisimbiye ubwo se urajya mbigenze none biragenda nyine uremeye byo nakubwiye ke ndaheza nari ndihangana ese none mwayebera mubonye nanjye nkihangana nkagenda nkarya uya ariko azakwishyura azashyira byo kunyishyura mike wowe imira imira nyemera iki se nyine mira ese nibade no kubwira ugatangira ngo nemere iki se none byo kumvikanye urabiyubwe ntabwo nashobora rwose nkunaba nyuka gasuzugura gaturuka danaza n'umuntu wanavuga ngo ni boss ngo namubere happy nini twadukuno twawe turi kubona bizarangira gute munyambuye mumejeje never subwo ndumubiye wabi no kananya kyo kamubera nyine n'umukiruba winji aje kureba kananya kira rimo nkuno bamejeje hanze hagira sinzi zubaka none se boss ni ngombwa kuguhobera ko eh ako kantu kabare ngombwa ndahobeye umukire ngo mwereke ko muri kumwe Nanjye n'ubutanze n'ibukodesha nawe yibemo. Yereke kunanyuba. Boss n'ukuri nagaruka kukubeshya ndumva ibyo bintu bikomeye. Rega nibwo umugabo wanjye atabinkorera ariko ndamukunda. Rusa ubwo urumva wowe ufite umugore byagushimisha kuba umugabo wawe umugore wawe yaguca inyuma. Ukuntu bimwiza. Eh koko. Ikisi. Sibwo nawe n'ukuri none se utangiye no kunkora hano kandi ndi umugore w'abandi. Kugitwe mutubaka amazu yanyu ibintu by'ubuturage babikibarimo. Ese uko nta mugabo waza gutunga ari wenyine? Neva. Nabakiri tugomba kuba. Tsuko nawe. Aha vaka suzugu. Kananya mbu. Mese bugiragenda utera kuri munsi nemeje ko narayasiga. Mama suba bigende ne ko kuvugishije kuri basindira inama ukuntu turabigenza. Turaba tujyanye. Hehe se. Wanje. Cyangwa nanu si wanje amazu sayanje. Nsubwo kuko umugabo wanjye aduha ahagiye ibyo by'umugabo umugabo utari gushobora kwishyura inzu ahubwo we ntago azakumenya noneho ejo araba ari kubona amavuta yawe mva rero nkubwire ngiye kwihangana sinandi mamezi abiri ngiye kwihangana nyibagirwa tumira ariko ntabwo ibyo ndakubwira urabikora rega mujye umenya yuko natwe amafaranga aratuvuna atwe ntago ari ibintu imana tubyuka ngo dusange ibyaje twaravunze twaranyuze mu nzira nyinshi narangiye kukubwira urabikora se byo erega umugore ni umuryango nanjye ndi mu muryango wanyu nk'ukuri mbese gutya njye nawe n'uwo mugabo wawe twese turi umuryango nta n'ikibazo
quando tu dico che non sa mezza di lì, di anga, tu dico già ma la mia famiglia. Hm? Che giro ti? Tanga, io sarei come di Mariga. Kuryama na mu nzu se ameza abiri nyine tugiye kujya mu nzu turyamane nari nubwo bya 2025 ndi kumwe n'umuntu ameze nkawe nari birangire sibyo ameza abiri nari neta nyibagire sinawe uri gushinga kumbwira ibintu bigoye pe ase bigoye gute ndi turabikora ese ubundi ngibyo mfite se bimeze nk'iz'umugabo wawe ese no mugabo we ni muri ko turabikora nyine tugiye neza kuko bari ko nyine ari umugabo wanje ubwo urumva ngo atari uburaye ngo umugore ni umuryango buraye asibuvuye kuva kera ibyawe ubuntu naga ari uburaye ubwo nk'ukuntu ideni baryimurira muri ndi sibyo ubwo none ndabandi kukwishyura nyine urabore ko nyine fane so ameza abiri yose ndaba nihangana inzu ukwezi kumwe 45 ameza abiri nangahe si 90 90 ni 90 ubwo ndaba nihanganye 90 rimwe gusasha mugabo wese ari hana gweza 90 di none se ko nubwo nkamubana ubwo buri akuko nge ubwo uri gutumira mva muri mudo uri gutumira mva muri mudo non si può fare un'altra cosa, ma non si può fare un'altra cosa. Ma non si può fare un'altra cosa. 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 Arachese, Arachese, se non ti ricordi, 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 in dopo fatti tu non vuoi che arriva a essere in inizio. Se non vuoi che tu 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 Kuri Bushake TV.